mbaraga zaka kamboro. Akinyamira ryoshye rero. Ariko kwa buraho buryo nza niko nzonje nteka inyama ntago nzongera. Hello, muraho neza bakunzi ba Clash mwari mu nkumbere nimba kumbe tumaze iminsi tudateka. Uyu munsi mfite umutumirwa ugiye kudutekera ariko agiye kudutekera ibintu byiza. Tugiye guteka inyama mu buryo budasanzwe. Ndabizi mwese mukunda inyama muri benshi. Suruza abasinga bari hanze aha hamwe. Abakunzi b'inyama, uyu munsi tugiye guteka inyama mu bundi buryo. Twagiye tuzimarina, twagiye tuzitogosa, twaziteze mu bundi buryo ariko dufite uburyo from UG tuzana abantu bose ari muri Uganda, hari muri Kiganda cyinshi. Ariko urabona ko kiraza kuba ari show iryoshye cyane. Reka muhe ikaze the one and only Lenzo, karibu cyane, karibu kwa Clamose. Nakumiza. Duhoberane. Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane. Mwese tekere. Mwese neza. Duteke. Duteke cyane. Mu Kiganda. Babyita gute guteka mu Kiganda? Eh, kandi tugenda kufumba inyama mu ngeri ya Uganda. Kufumba. Tugenda kufumba inyama ya se. Kufumba yaba na Uganda. Yes. Abenshi mu Rwanda ya. Tetwa mu Gishinwa, mu Kinyarwanda, mu Rwanda. Ubu tugiye guteka izi. Tugiye guteka inyama z'ingande. Batubike no. Batuzitangiye. Baka tuzishoje. Kuko najya kutwira mu kuru. Tugende bereke. Twigendere umushikoni. Kuvuga amaze gukora intro, tugiye agiye kudutekera inyama mu buryo budasanzwe, umenyere ko ngenzi Marina yego, nkagira no kuzitogosa n'ikintu n'uwo wagifite ubundi specialite ye. Twerekere tugeze mu gikoni ku makara, ukuntu bigenda natwerekere. Okay, then ubu urabona ko nizere ko nawe mbabazi nkutwariyemo nagusize n'abandi mukurikirana mbabazi. Ubu tugiye kubanza gukawusha ikintu bita inyama. Bisobanuye iki? Zirogeje neza. Inyama zirogeje zifite isuku nziza. Ufata inyama ukayishyira ku gatimba kawe. Bisobanuye iki? Akanga sinzi ukuntu mu Kinyarwanda mukita. Akamukita ngo iki? Ntabyo nzi. Twe mu Kiganda tukita agatimba. Ah, yes, agatimba mbese ni akantu. Eh, okay, noneho akakaboro gatuma ubwo maze ugashyira ku mbaburo nko kubibona. Ubona ko ari ku mutugi ubu tugiye kotsa, twabyita nko kotsa. Ako naga inyama yotsa ngishye, ahubwo urayikamura. Noneho ya marasa ari mu nyama agashyira mu nyama. Bifasha iki rero? Bifasha ibintu bibiri. Ahanga turi gukotsa indwara. Ariyo mpamvu abantu benshi bakunda kurya brushette. Yes. Kwango aya marasa arimo hano urumva bigera aho akakora iki agashiramo. Ubu tugiye kumera nk'abari kotsa brushette ariko ntabwo ari brushette. Wow. Urabona ko amaraso yatangiye kuva muri ya nyama mo imbere. Urabona ko ya maraso nk'iyange namba bazorayireba urakangara amaraso. Bari kuva muri ya nyama mo imbere. Kongera ugahindura gutyo buhoro buhoro. Urabona ko ibintu byose biri gutakara. Yes. Ntabwo yihishiriza ku mahangaha. Ahubwo reba bura gusa kugira ngo amaraso akore iki? Ashiremo na bya binure bishiremo. Usigarane inyama yawe iri originale. Iyo yikaranze uyikaranga ifite gu. Ikindi cya kabiri ibiryoshye kandi yoroshye. Mwe barenyo, mwe barire dara. Kadi sazi no ngabo mukimanya nti abana Uganda fe n'abasinga babatangura ko munsi ya Uganda kino nkida musi musango abagenda ke Uganda mukimanya nti nyama yo babagenda gifumba basoka gikaririra no teka ke bikuta byaki ibyamatoke nefuno omuka ogwe bitoke then ko nano agura musayine kugweriramu no te no fumbe nyama yo ngai kingeri class then chemba saba kiri kimu my friend to danga mukuriye nyama ngatose gikaririra. Okay, nkuko bibona nyine mbabaza ari kubikurikirana cyangwa Claire ubinyama yacu yamaze gufata indi rangi ya maraso ashizemo ndetse urabona kisa nkaho yabyimbye mukuntu. Eh, then ahangaye ikintu gikurikiyeho tugiye guteka inyama bisanzwe nkuko muziteka ariko iyo zikwiye ahangaha ntago zitogosa. Iyo zitogoshe bugiye guteka boiro. Nta mavuta arimo ngakatiramo ibintu byose ibitunguru inyanya byose ugashyiramo ako iyo rubikarange ntago bikubuza utugiye gukora isosi y'inyama sasa bisanzwe. Aha. Kunze binyama bizinaga yazihereza. Yeta giga ko zihiye. Inyamira cyare mbese nagira kigomba guca mu mavuta igaca no mu birungo. Mhm, wazibonye. Nizere kubona ko inyama zibaye sasa zihinduye irangi cyangwa ibara ko ziciye ku muriro
ntago tuzitetse ngo zishye cyangwa tuzo ngo tuzitwike zishye, ahubwo dukambuye amaraso n'ibinure tuheza no kuba yakoroha mu gihe tugiye kuyiteka. Then for this time tugiye kujya dukaranga inyama zacu bisanzwe, tukoreye ukuntu bazikaranga n'ukuntu ukurikiza ikintu ku kindi. Twakomeje ubu noneho rero tugiye guteka, utwereka ibyo tugiye gukoresha dukaranga inyama sasa. Njye ndarisha ubugari. Ubugari it's okay, nta cyaha cyari. Turakoresha iki rero? Ubu tuvugana nk'uko wabibonye mu kikoni, turi kumutsa inyama zacu n'izingizi ureba. Then anga dufite karoti, tukagira pavuro, tukagira biringanya, tukagira ibitunguru, tukagira inyanya ndetse na sosi tomati. Inyanya ni nkesha eshatu nenye enye, ibitunguru bine cyangwa pavuro n'ebyiri, karoti n'eshatu, biringanya zacu. Then after anga dufite umunyu, anga ni tangawuzi, tungurusumu, yes sorry, tungurusumu. Anga dufite ibirungo bisanzwe musanzwe mukoresha murabizi. Dufite beef masala, anga dufite magi ebyiri, dufite simba mbili cyangwa se curry powder, curry powder tukagira na royco ebyiri. Then ubu ni ubuto, tukagira na sauce tomate, sauce tomate nayo irahari. Then ubu tugiye guteka icyakura cyacu cya gutegura imboga. Mele tukatereze emva. Ah, nzemva se nayo nyibikira emva ni imboga. Okay, basebo ne banyabo tugenatereze emva. Ah okay, tugenda kufumba emva. Eh, tugenda kufumba emva. Tugenda kufumba. Tugenda kufumba. Emva. Emva. Thank you very much. Inyama babyita gute? Inyama niriya iyo ntago igihinduka. Muri Afrika yose. Inyama. Inyama. Okay, twagiye. Katugende. Katugende. Duchane. Zana nkwereke. Kugira ngo ibintu biryohereho neza, zana cya kiko cyacu. Sibyo kugira ngo duheze abantu igipimo cya nyacyo ku mavuta. Okay, dushyize mu kiko cya mbere, dushyize mu kiko cya kabiri, dushyize mu kiko cya gatatu, dushyiremo n'icya kane cyonyine. Kubera ko ari ikiro cy'inyama, kadushyiremo ikiyiko cya kane. Yes, ubu tugiye gutegereza ubuto bwacu buse nk'ubufataho umuriro. Then after dushyiremo za nyama zacu, umuyede we yayo kuzikaranga mbere y'ibindi byose. Okay, urabona nka urabona ya maraso ya za nyama. Ya maraso za nyama zacu twazikaririye cyangwa twazumikije ku makara. Then amazi yazo cyangwa amavuta amaraso yazo yagiye atonyangira mu muriro, none asigaye na yangaye agenda yamenere, nta kamaro dufitanye nayo. Tugiye gukora iki? Gukaranga inyama. Urabona ko inyama zacu zumutse neza, kandi ubu ngo kubera ko twabanje kuzicisha ku muriro w'imbabura cyangwa ku makara tuzibabura, ubiraza kuba yoroshye kandi ifite testi nziza mu kanwa. Ubona ko tugishyira mu mavuta. Ubona kugira gute harya? Cyagiye twakoze ku makara bazita kuzikaririra. Mu giswe ni gukawusha. Ubu rero turakurikiza nk'iki? Tugiye kubanza gushyiramo ibitunguru. Yes. Byose. Byose shyiramo byose bitunguru byose. Nono sasa karage. Turakubitiza iki rero? Anga tugiye gushyiramo karoti na karoti. Munyuma y'iminota nk'ingahe dushyiramo ibitunguru? Nyuma ibitunguru ikiza cyabyo. Karoti n'ibitunguru birashyana ubundi, kuko urebye bikomera kimwe. Then na pavuro, kubera ko ari ikintu utahekenya, tugishyiramo bikajyanirana, bishyiremo icyarimwe. Ibyo kurya biraryoshye mana we. Wow, nono sasa ukarage. Wow. No hari ukuntu abantu bateka inyama zikazana amazi. Ndio sasa iyo dushaka kuzizana amazi, ntabwo zipfundikira. Ntabwo upfundikira izo nyama zawe. Mu gihe uri kuziteka gutya urazireka. Bya birungo byacu bigiye kubanza bikora iki?
bifate amavuta bihoberane then nyuma y'iminota nk'ibiri turadukora dushyiramo ikindi kintu cyo ku ruhande birasa neza ikindi kindi kurana nk'iyi nyama iyo wacishije ku muriro ntago ituba yes none cyari umwimerere ngo twa nkuko twayikase ni kingana ariko baya ari inyama isanzwe ikiri mbisi yatogoshejwe ishobora gutuba mu gihe ucishije mu mavuta gahita kaba gatoya yes bara ku muriro kubera ko iba yakamutse kandi abizi ko inyama yari yose ishize ku muriro irabyimba none ngo tuvuga nko wabonye twashyizemo tugiye gushyiramo inyanya kugira ngo ibirungo bikomeze gushyana n'umwanya wacu dufite nta bindi birungo byinshi turashyiramo none bigenze gutya ufata za nyama kazorosa kuri za nyanya none ngubu angawe mire gupfundikira inyama zawe eh shira akariro karinganiye uko kubwira asaro za ntoza zawe zishyira ku ruhande za nyama ugakomeza iki ukomeza za ntago zituzikaraga zitarashya neza ngo mpereza kunyu gatuma inyanya zikora iki zita zishya vuba mpereza ku munyu bebe ongeramo kandi gake oya nta bindi birungo birimo umunyu wawe birahagije kongera korosa ku nyama zawe kugira ngo apfundikira sasa ubinyaya zacu zigiye gushya nta uzikozeho dusubiye ku nyama zacu sasa bona urabona ko amazi yatangiye kuri iki kubuza kuboneka kuko ubwa mbere ntago twazipfundikiye tuzipfundikiye nyuma tumaze gushyiramo iki inyanya yesu wa munyu nyine kuyegesha za nyanya noneho ubu ngubu isosi yacu itangiye kuvuka nk'uko bibona za nyanya zatangiye gukora iki kuzana isosi nizere kuri kubibona nawe yes ubu ngubu tugata gukora iki uhita uvanga sasa ubu ngubu aho tugeze reka turi aho bigeze yo Jesus oh my god tugiye kongeramo iki sauce tomate is it yose ishyiramo nta kibazo kugira dupfundikire dupfundikire gakeye kuri ka kariro gakeye wabo zirasa neza kugira ngo dushyiremo nkuza aha ongeramo utundi duke ko turahagije nangaha dushyiremo zose hanyuma tubega inyama ziryoshye mana we dushyiremo tungurusumu karoga agandi yes unemusajya kari ino sitayiro yaki ya uganda ya uganda fundire turiho zigeze wa aha ndabona ko byatukuye byabaye uburyohe bwose ngiye gushyiramo akaroyiko kamwe yes bisa naka ngaka kuri aka sitandi urimo gukora kugira ngo utaza kumbonja akaroyiko gashishe kose kose ugashyiramo kubera ko ari ikiro ariko iba ari inusu ntabwo wagashyiramo kose iyo ni kiri pawuda tujya gushyiramo na karoyiko maze tugahagije ubwo dukoresha kamwe kugira ngo tutaza kuba byinshi cyane mbaga mu kanya turayishyiramo akadodo tuvanga abagabo abahungu nta kibazo bamereza no kuri magi shyiramo zombi nta kibazo kubera ko ari ikiro shyiramo n'akandi wakongi washyiramo nka tune aya bone dufite akayunguruzo mu mubiri mana irahari ariko inyama yacu irafashe
amahitamo na yawe either gushiramo amazi cyangwa se kubanza ukazireka ibyo birungo bigashya nta mazi arimo ariko ibyiza bihari kuko gucunguza uburyo umwete ushyiramo amazi kugira ngo bikore ikintu bifate okay nuko twabibonye imboga zacu cyangwa se inyama zacu zimaze gufata irangi buri kimwe ndabona ari sawa magi tumaze kwishyiramo ibirungo twabishyizemo buri kimwe cyose kirimo udushatse twakora iki twashyiramo amazi no tugahereka bigakora iki bigatogota bigahura bigashyana n'amazi kubera ko hari igihe ushyiramo amazi ari mabisi ukayashyiramo akabanza agatogota nayo ubwayo agashya washyiramo amazi muyede wow shyiramo menshi kwa shyiramo amazi uko twashyizemo biringanya kandi akaba ari ko kazi kazo isosi uko washyiramo kose ingana ibiza ifashe neza nta kibazo nizere ko nawe ubona uri kureba iyi video ubona imbaraga za biringanya ubona ko ya sosi irafatanye irafashe nyabyo byiza no kudashyiramo ya mafu yandi ngo ama cornflang ama cornstarch ntabwo mpamvu shyiramo amazi zanandi isosi iracyafashe cyane kandi nima uko itogota niko igenda iri gukama mo gakeya ugabanyiriza ya sosi yacu ubwinshi bwayo gusa icyo nakubwira cyo ni kimwe iyi nyama impamvu igomba kuryoha ni impamvu eshatu zitandukanye twabonye kuba twayishyize ku makara tukayikaririra then inyama yacu tukayikaranga mu mavuta ikindi cya gatatu tukaba twashyizemo biringanya n'ibirungo tukabikurikiza ubona ko ya sosi yawe iracyakoze iki iracyafashe rwose isosi yacu ntabwo iracikwa amazi ishyiramo ubusahani bungahe ubusahani butanu mu kiro cyacu cy'iki ibikombe bitanu by'amazi ariko urabona ko isosi igikoze iki nawe uracyayibona ko ifashe kandi irakomeza ikora iki ifate okay nk'uko bibonye inyama zacu tugiye kuzipfundura tumara kuzipfunda turebe aho zigeze ese bya birungo twashyizemo byahiye ese ya mazi twashyizemo iyo yamaze gushya neza nk'uko bikwiriye ku buryo bitagira ingaruka mu mubiri okay kadupfundure turebe turebe ukuntu bihagaze tubiheze n'indi minota yindi kugira ngo isosi yacu ize gushya neza ndetse dutegure n'indi funguro turagira ngo ukomeze kubana natwe na mbabazi kora subscribe nk'ibisanzwe ngo kwibutsa kugira ngo najye agira ingufu erega buryo ukoze subscribe niyo musanzu utanze kuri video nziza mbabaza aba yateguye nk'iyingiyi so Kabasi TV show bafite entertainment ibintu byiza muzamuri channel play nabonye umuntu arimo akora ibintu byiza kandi napfa mwese nangwe mujye mutekera abamama ndetse namwe abasherega nabo badutekera abagabo bajye batekera abagore babo burya ntacyaje bajye badutekera ah abasheri abasheri ko bigoranye kubera iki se bigoranye atari umugabo wawe ari sheri wawe wapi ntabwo byoroshye mu rwanda ibyo byo katuza tuzabirira ko byakunda wenda impamvu mugomba kudutekera rega ni impamvu ebyiri hari ibyo mugomba kutugaragariza byo muzakora mu mago iyo muri abasheri uriya akagutekera ushobora kubitwara nk'urwitwazo ati uyu mugabo kwanza nabonye nzamukoroniza urumva ariko mwamaze gushakana n'umugabo n'umugore urumva uri umugore wanjye ushobora gutekera kuko nta hantu uri bujye nawe ntacyo bintu nkwiye gutekera umugore wanjye aho utekera sheri ni umuhungu ntekere sheri oya biragoranye wenda ntabwo bayita ushobora kunsura nkanjye wenda ku giti cyanjye mu myumvire yanjye wansura muri geto nkagutekera ku mbizi cyangwa mbikunda ariko simvuze ngo mwese muteke mwa bahungu umwe utazari banyuzamo sibyo rero kuvuga ngo muzie mutekera oya rata ntimugatekera abashiri mutari abashaka numara kumushaka aribwo uzamutekera sibyo impamvu ngo kudutekera impamvu ni ebyiri kuko mwebwe tuba tureba ibyo muzakora mugeze mu rugo ushaka kuba wenda warakundanye na Renzo sibyo muri abasheri nko gutekera itsoke kuko mbikunda nese wa wundi utabikeka cyangwa ukomeza ibintu we azahamya gute ko ibyo uzakora mu rugo atari ukwicara akagutekera kakantu karagarutse mwabyumvishe neza kire turaburana mu kanya si cyangwa dukomeza tuburane nahize ngo tuburane oya uratsinzwe ubundi ikintu kiranga umugore mu rugo ni ibintu bitatu wari ubizi kubyara kubyara ni icya mbere icya kabiri ni ugutekera umugabo icya gatatu ni ukumusasira indi mirimo ni uguherekera umukozi it's okay
watekeye umugabo ibiryo byiza kuko uzi guteka nko kubibona nawe inshingano z'umugabo ni ukubyara ni uguhaha ndetse no kuba umugabo mu rugo ku kibazo cyose cyaba gihari cyaba ari cy'umukozi umugabo n'ufata umwanzuro cyaba ari ikibazo runaka umugabo ni ukora ikintu ufata umwanzuro umugore oya hari imyanzuro abagabo batagomba gufatana n'abagore umwanzuro wa mbere nkungu ntago naza ntago nakugisha inama ku kintu cyo kugura hago ndakumenyesha please umva nyine umugabo hanabira umugabo njyewe ntago nkugisha inama nk'umugore hago ndaza nkubwira ati wa mugore uzi nibindi tugiye gukora gutya kubera ko nange oya kubera ko ibyo mvuze nzi neza ko ari ukuri nombi bwira ari umuhanga nawe wabifoka singo gasanga ibyo mvuze niki hari urebe ugasanga ahora akora ibintu mu buryo bwe kandi wenda mujye kugura hanwe aramukene n'ibindi bintu by'ingenzi kurushaho oya uwo mugabo rero umugabo hangaho ntago twabakoze inshingano ze nk'umugabo umugabo wundi ugomba kuzana ikintu bita information mu rugo nziza yes ukazana igitekerezo kizima rwango niba wozi ko ufata umwanzuro ukawufata utagishije umugore hari ibintu bitatu ugomba gufata umwanzuro kumutera inda nta inama mugomba kubijya niba waramwangiye kujya muri onapu ngomba kumutera inda utamugishije inama kuko niwe ubishaka icyo cya mbere icya kabiri ni ugukora kwaje yes kwaje ubundi umugabo niwe ubigena in reality natakaye muri comment babivusabane cyo bazagusobanura okay nkuko bibona dupfunde inyama zacu wow kagomba kuziteka zikabira zigatogota bya birungo washyize mu bigashya neza kuburyo bitakugarurira ingaruka z'ubuzima mbi cyangwa se nayo amazi washyizemo abanyuka twashyizemo amazi asanzwe abagomba kubanza gushya ukabona ko isosi yacu irafashe na za nyama zigomba gushya neza kuko ari igihugura nk'inyama zikomeye kamwa ko zirekaho hano zikabanza zikabira neza nk'uko bibona neza o rero inyama zahiye tugiye kurisha umuceri uyu munsi ushobora kurisha icyo ushaka ubugari ako disi ubugari kare ko ari sawa none ukuntu sosi ifashe biringanya nagizonjya kwibura mu sosi rwose yanjye enjoy wow birahumura neza cyane pe tangire gukurikirana rero byo kurya byahiye isosi rasa neza turasenga of course turasenga oya turasenga mbere edusenga mbere ngo senga mu oya nge sinya senga mvuga senga navuga rero hari umushyitsi arasenga kansenge kandi uvuga mvuga imana yo mwijire ishobora byose niba ushoboye kubiduha wakoze amen nasubira senze kitinze biratamara kano gasenda kitwa Sakai shaho kararyoha drago ndakamaze kajya kugura kandi ngahose niyo mpamvu kuri inshuti nziza rwose karaboneka ahantu hose bafite size nini na size ntoya bituruka ku cyo rero wumva ushaka niki ukunze icyo nakumvishemo kinini cyane afite prize afite nyinshi ntabwo kajya kubora cyangwa agafite n'ukuntu kongera nsuko nta rumbo ni gwa wabisengere kanze testing ndebe ukuntu nya wirire wowe urabyemerewe amina ndimo neza umva none kinini kintu giye nakunze zahiye byo wavugaga do ndebe ukuntu zoroshye ntabwo utongana n'inyama iyo yabanje kuyicisha ku muriro noneho imbaraga za kakaboro akenyama iraryoshye rero
ariko kwa ura uburyo nza niko nzonje nteka inyama ntago nzongera. Nuko nifite go mu kanwa nziza. Wateke mugabo gutya. Nawe yabucinye. Niba mugabo mugiye abonye akanya ntago yakuza gutekera wakoye kuko wakoye wamukorera byinshi no kumutekera ntago byakuvuna. So ngenda cyane yaho kandi nkomeze ni yo nako maze diyo hedwe urakoze cyane reka dushimire abakunzi ba Claire Mbabazi abantu bakunda guteka dushimire Lenzo wakoze cyane ni bajya kuri Kabash TV please mukore subscribe mu supporting tugire ibihumbi ijana tugire ibihumbi 50 tubone ibifuzi byinshi kubera mwebwe birashoboka wakoze cyane ndagushimiye by'umwihariko urangije ntabwo narimbizi pe nta nigeze mbibona numvise test itandukanye n'inyama n'insanzwe nteka nibyo gaciro nitugukena tuzonya tukubone kuko ndabizi bazakwishyuza muri comment abashaka kugaruka none uzaba yanye nange menye namenye kigande burunginyo uruganda No, bavuga gute oya nzaba namenye kuvuga ujya kuba wayize aha njya kuba nayize Luganda burunji nyo aho ngo tubabwire abakuri subscribe mu kiganiro w'iki byose kora subscribe era yisigara rikora ukola bambe ukola subscribe kuri channel ya Kabash TV yagala ba subscribers mengi rero wakoze cyane mujye kuri Kabash TV please no kuri ndashira muri description ugera kuri YouTube yange twa Claire Mbabazi uhagere urabona rero muri description umukorereho subscribe umukurikire nawe channel yikure kandi urabona kuri ibintu byiza pe turabakunda cyane mwakoze ciao ciao.